Umuhanzi Wendy Shy ukomoka mu gihugu cya Ghana yongeye gushimira umwana wagaragaye ku mbuga nkoranyambaga arimo arabyina indirimbo ye Too Late, akaza kuyikunda cyane bigatuma uyu muhanzikazi ajya gushimira uyu mwana w'umukobwa. Ni video yacaracaye ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, nibwo uyu muhanzikazi Wendy Shy yaje kuyibona, harangije yandika ku mbuga nkoranyambaga ati ese haba haruzi aka kamarayika keza ngo nkahesha umugisha. Ayo ni amagambo y'uyu muhanzi Wendy Shy yanditse ku mbuga nkoranyambaga ze amaze kubona iyi video yagiye icaracara ahantu hatandukanye. Wendy Shy byatumye afata inzira yerekeza hicyaro kujya gusura uyu mwana, maze amujyanira ibikoresho umwana w'umukobwa akenera harimo n'iby'ishuri. Ni mu gihe kitarenze n'amezi 2 kuri Ntagara Official tubagejejeho inkuru nanone y'uyu muhanzikazi Wendy Shy ukomoka mu gihugu cya Ghana wamenyekanye cyane ku ndirimbo ye yise Too Late, nyuma yuko hafashwe video y'umwana muto w'umukobwa wagaragaye yizihiwe ari kubyina iyi ndirimbo igihe uyu muhanzi yasuraga ikigo cy'uyu mwana yigaho, maze iyi video nyuma yaho ikaza gusakazwa ku mbuga nkoranyambaga, byatumye uyu mwana ahindurirwa amateka kubera uburyo yakunzwe, bigatuma n'indirimbo igenda ihiga izindi. Ubu uyu muhanzi yahise amenyekana mu bihugu byinshi biturutse kuri uyu mwana. Uyu mutima w'urukundo wa Wendy Shy ntago byarangiriye kuri uyu mwana, kuko mu minsi yashize undi mwana yagaragaye ku mbuga nkoranyambaga ze maze aramwitura ajya iwabo ajya kumushimira cyane. Mu by'ukuri mutwereka impano mufite, imbuga nkoranyambaga zoroheje byinshi, ariko mu by'ukuri nge nishimye ku giti cyanjye kuba uyu mwana yarakoze biriya, bikaba byaratumenye indirimbo yanjye ikomeza gusakara. Undi ashimirwa n'abantu batandukanye, harimo ababyeyi b'uyu mwana ndetse n'abafana be, ati Wendy nukuri amamara rwose urabikwiye kubw'uyu mutima w'urukundo ukomeje kugaragariza aba bana. Naho nyina w'uyu mwana n'ibyishimo byinshi, ati Wendy mu by'ukuri mu izina ry'umuryango wanjye ndagushimiye kubera urukundo weretse umwana wanjye, ati Imana iguha umugisha. Uyu muhanzi ni yarazwi cyane, ariko nyuma yuko akomeje gukora ibikorwa bigenda bifasha abana batandukanye baba bagerageje kwerekana impano zibarimo, iyi ndirimbo cyangwa se indirimbo ze zikomeje kwamamara, kandi nawe akomeje gukundwa n'abantu batandukanye ndetse bamwifuriza ibyiza n'imigisha myinshi. Ati nukuri uri umubyeyi, uri umukobwa mwiza, uri umukobwa ufite intego kuko ufasha n'abandi bari inyuma yawe. Reka tubashimire mwe mwakurikiye ikiganiro. Ese wowe wafashije bangahe, ukunda bangahe, cyangwa se mu mpano ufite wowe ni bangahe wabashije gufasha? Uyu ni Wendy Shy ukomoka mu gihugu cya Ghana, uzwi mu ndirimbo ya Too Late cyane kuko ariyo yakunzwe, kuko ibingibi bigenda bisigira isomo ku bahanzi batandukanye kugira ngo nabo bagire umutima wo gufasha abandi bana baba bagerageje kubereka urukundo mu ndirimbo zabo ubashyira ahagaragara bakoresheje imbuga nkoranyambaga mu mbyino zidasanzwe cyangwa se mu mbyino ziba zigezweho. Reka mbashimire, nge ndi Ntagara Delphine.